kuba umuhanuzi yahanura ko Imana yishyuriye umuntu ntabwo ari igitangaza. No muri Bibiliya turabibona ko hari abo Imana yishyuriye mu buryo bw'igitangaza. Uburyo bw'igitangaza bubaho, ariko gutegereza uburyo bw'igitangaza umuntu ntakore ibyo asabwa gukora nabwo ni ubuyobe. Kereka uramutse ufite impamvu ifatika, ushobora tuvuge uramutse warakoze impanuka ugacika amaguru, ukaba udashobora kugira ikindi wikorera, uri ahantu urwaye umaze igihe, ukaba ufite n'umuntu ukwishyuza, icyo gihe uramutse usabye Imana uvuga uti Imana nyishyura mu buryo bw'igitangaza, nanjye nagufasha gusenga. Ariko uramutse uri umuntu muzima ukora udafite icyo ubuze, ukaba uri mu kibazo cy'amadeni, nakugira inama z'abantu bazima. Inama z'abantu bazima ziganishe ku gusohoka ku madeni. Intambwe ya mbere ku bintu bya financial education bifite aho bihura n'imitekerereze na psychology. Iyo wishyuye uwa 5 ukajya kuri rwa rutonde ukamunyuzamo umurongo, baragabanutse, ubwonko bwawe bugira courage. Ariko iyo niba ufashe ubonye nk'ibihumbi 50 nabyo byakuvunnye, birumvikana umuntu uri muri ibyo bibazo abafite bajya kubishyira umuntu mberemo 500. Ibihumbi 50 byakuvunnye ukagenda ukabishyira ku kideni cya miliyoni 10 na zingahe, bakakubwira ngo birangiriye mu nyungu, nta n'igiceri na kimwe kigabanutse kuri rya deni, uvayo noneho ushobora no kwiyahura. Uhera rero kuri toya bikaguha courage, ugakurikiza ritoya kurushaho bikaguha courage, noneho ukazagera kuri yandi manini umaze kwiyubakamo icyizere. Icyo bintu cya mbere bari kugira ngo yubakemo icyizere wowe ubwawe. Ariko ugasanga noneho umuntu ugiye kuyafata nta mwanya yafashe wo kubitekerezaho, ngo abyanariza avuga ati aya mafaranga y'abandi nananira bizagenda bite, ko ngiye se ko nari ntunzwe n'umushahara wanjye wenda w'ibihumbi 100, nkaba ngiye kuwugwatiriza kugira ngo bajye bawukataho yo kwishyura. Muri iki gihe bazaba barimo kunkata nzaba mbayeho ku ibihumbi 100 nabyo byari bintunze, nibatangira kujya bakataho 30 cyangwa 40, aho 60 asigaye azabasha kuntunga. Ugasanga umuntu ntiyakoze iyo mibare akavuga ati sakindi zawe byari ikindi, niko abantu bakunze kuvuga. Ariko umukristo usobanukiwe, umukunzi wa Nkunda Gospel, mba namugira inama yo kubanza kwitondera inguzanyo, agatekereza niba iyo nguzanyo agiye gufata ari nziza cyangwa ari mbi, bikurikije kwa kundi twabisobanuye. Yego. Ubona gute umuco wo kwitanga uvugwa mu nsengero nk'umwekonomiste? Kuko harimo avuga ati babanza kuturyoshya bakaturirimbira, abandi imiziki ikavuga myiza, hanyuma yaho hakaba nubwo hari n'abantu babazwi uko bitangisha. Aturiya muvuga butumwa n'ubizi kwitangisha, abandi bakavuga ngo nuko yadukura. Harimo abekonomiste n'imisavuga ati bayakura abantu mu mufuka, kuko si baba babyishakira, ahubwo babanza bakabaryoshya bagakoropa amarangamutima yabo. Ndagira ngo uvuge kuri iki kintu bibona gute nk'umwekonomiste, noneho iki kintu cyo kwitanga mu rusengero? Tubifurije ibihe byiza abakunzi b'ibiganiro bitandukanye binyuzwa kuri Nkunda Gospel, ivuga butumwa, inyigisho n'ibiganiro mpaka bigamije ariko kungura umuntu wacu w'imbere ari we wizera Kristo, ubugingo bwacu bugahembuka. Uyu munsi twasuye pasiteri, twamusanze ku kazi akorera. Abantu benshi baramuzi mu kiganiro cyitwa Umukristo mu bukungu n'iterambere, gitambuka kuri Life Radio. Araza no kutubwira n'andi abantu babisanga. Pasiteri, turabaramukije mu izina rya Yesu. Murakoze cyane, nanjye ndabashoboje mu izina rya Yesu. Amen. Twishimiye ko mwaduhaye umwanya kugira ngo tuze kuganira. Uyu munsi turaba tuganira nyine kuri icyo kintu mwumvise mvuga ngo umukristo mu bukungu n'iterambere. Akenshi umukristo yavugwa twivugira nyine kwibera mu mwuka cyane, ariko tushobora kuza gusanga nabyo bifitanye isano. Mbere ko dutangire rero turabanza tugasaba pasiteri akadusengera kugira ngo tubone gukomeza ikiganiro. Kadusenga. Imana, urakoze data twese mu ijuru, mu izina rya Yesu turagushimye, tugushimiye neza yawe, urukundo rwawe, tugushimiye uyu mwanya umpanye na bene data, buri abo turi kumwe ahari n'abarimo kutureba.
ndasabye kugira ngo umugisha ube kuri bo, ndasabye kugira ngo imbabazi zawe zibe kuri bo, ndasabye kugira ngo ibyo tuganira ahangaha bibungure kandi Uwiteka Mana bikontribuye mu kwagura ubwami bwawe, mu izina rya Yesu mbisabye nizeye, amen. Amen. Arakoze cyane pasiteri, ngira ngo harimo abantu bakubonye bwa mbere, mwabafasha kugira ngo babamenye. Nibyo, nakoze. Nitwa Aimable Nkuranga, ndi umupasitori mu itorero rya Pentecote mu Rwanda, ADEPR. Mbarizwa ahantu ku Gisozi, ahantu hitwa Intora, ku rusengero rwaho niho nkorera umurimo w'Imana. Murakoze. Ngira ngo uyu munsi rero twabasanze muri Amiri. Amiri ni iki? Ufashije umuntu wenda wumvise iryo jambo bwa mbere. Nakoze. Ahangaha aho nkorera ni mu ihuriro ry'ibigo by'imari iciriritse cyitwa Amiri. Ni ihuriro nk'uko bivuze, ni impine y'amagambo y'icyongereza ivuze Association of Microfinance Institutions in Rwanda. Ni ihuriro ry'ibigo bitanga serivisi za microfinance. Kugeza uyu munsi mu Rwanda tubarura ibigo 457 bifite uruhushya rwa Banki Nkuru y'Igihugu bwo gukora izo serivisi. Iri shyirahamwe rero niryo rizihagarariye, niryo nkoramo nka executive director. Turaza kuganira, nubwo mwumvise nyine tumusanze muri ibyo, turaba tuganira no ku bukungu ariko n'umukristo buryo bihura. Abakristo benshi bakunda gusenga cyane, yuko ari n'umuhamagaro dufite wo gusenga ubudasiba. Bafite byinshi basengera, bafite byinshi babamo, ariko umuntu uri kutwumva ufite ibyo asengera n'ibyo abamo, ni gute yahuza ubwo buzima bw'umwuka no kwiteza imbere? Kwiteza imbere, nibaza ko nawo ari nanone nawe ari umuhamagaro, kubera ko kimwe mu by'Imana isaba abantu ni uko mu isi babera umunyu isi, bakabera urumuri isi, hanyuma bakarushaho kwigira nziza. Kuri ibyo bavuze rero, kumenya guhuza ubukristo n'iterambere, ikintu cya mbere no mu biganiro ntanga nkunze gukangurira abantu ni ugukora, kuvana amaboko mu mufuka bagakora. Kwari uvuze ko gusenga gusa, umuntu wasenga gusa adakora ntabwo aba agendeye ku ijambo ry'Imana, ntabwo aba agendeye kuri Bibiliya dusoma, Bibiliya twizera nk'ijambo ry'Imana. Kuko iyo usomye nko mu rwandiko rwa kabiri rw'Abatesalonike mu bice byaho 3 ku murongo wa 10, Paulo yibutsaga abantu baho yuko udakora akwiriye no kureka kurya, udakora ntakarye. Niba umuntu rero agira iyo besoin, niba umuntu agira iyo need yo kujya ku meza agafungura, akwiye kwibuka ko akwiye kugira uruhare mu kugira ngo biboneke, akwiye kugira uruhare mu kugira ngo n'abandi babibone, we ntabe ku ruhande rw'ababyakira gusa. Iyo ni indangagaciro nini, kandi yiyapurika ku bantu bose. Ku rubyiruko niho nkunze kubyensistaho cyane, nkunze kubitindaho cyane, kubera ko usanga tumenyereye ko umwana w'umusore uvuye mu ishuri, ufite imbaraga mu by'ukuri, uri mu myaka yo gukora, iyo atabonye ahantu bamuhamagara ngo ajye mu kazi, iyo atabonye akazi yicaramo mu biro, aricara akabaho ngaho. Iyo agize amahirwe akaba ari ku babyeyi bafite uko babayeho, aratuza rwose, ntanumve ko hari ikibazo kuba yicaye ntacyo akora. Undi kumva n'akazi koroheje ashobora kuba yakabona, ariko kuba atarabona ka kandi ashaka ko mu biro, ako asengera karimo mu biro birimo ibyuma bikonjesha, birimo intebe yikaraga, akumva ntago yavana amaboko mu mufuka ngo akore. Ariko iri jambo nkunze kurigaruka ari ryo kuvuga ngo udakora ntakarye. Uko n'ukuri ku ijambo ry'Imana. Ahandi Bibiliya ikatubwira, njyewe ni mu Migani, avuga ngo hari umuntu w'umunyamwete mu byo akora ubonye, umuntu w'umunyamwete mu byo akora, ngo bene uwo ngo ntazakorera abantu bagufi, ngo azabe imbere ku mwami. Gukora n'indangagaciro ya mbere.
nari mpereye ku basore ariko n'abo ngabo wavugaga babihindura bakabyerekeza mu mana bakaba mu rusengero iminsi yose akajya ava hamwe ajya ahandi atagira umwanya wo gutekereza ibyo kwiteza imbere w'ubwe guteza imbere urugo rwe no kuba yagira ubushobozi bwo gufasha abandi uwo nguwo nawe aba ari mu buyobe kereka aramutse hari ibyo kereka aramutse ari Imana ubwayo yamubwiye ati wowe kora gutya na gutya niho nzaguhera umugisha. Nka pasiteri urabyemera yuko Imana yabwira umuntu ngo hagarara gukora ibyo wakoraga? Tujya twumva abantu babivuga, view yawe ni iyihe kuri icyo kintu? Hagarara gukora ibyo wakoraga, wenda wacuruzaga, hagarara gukora muri banki, uze mu rusengero. Njye nemera ko imirimo ntabwo ari iyi ngiyi umuntu aba afitiye kontara ahemberwa gusa, ntabwo ari iyi ngiyi umuntu aba afitiye kontara ahemberwa gusa. Hari imirimo dusanga mu ijambo ry'Imana yo kwita ku bababaye, yo kugera ku barwaye, yo gusura imfungwa, memu n'ibingibi by'umurimo w'Imana byo kubwiriza no gusenga no gusura abantu no kubahugura no kugira nabyo n'umurimo. Imana ishobora gushaka umuntu full time muri ibyo ngibyo, ariko akaba ari umuntu ufite umumaro muri ibyo ngibyo, utari bujye kwicara ngo abenefisi iby'abandi baje, ahubwo ari umuntu ujya kuhajya nawe akabera umugisha abandi mu mpuguro, akabera umugisha abandi mu kubahumuriza, akabera umugisha abandi uwo nguwo ushobora kuba umurimo Imana ikaba yakuvana ahantu uhemberwa, ahantu wari ufite kontra uhemberwa. Ibyo ngibyo ndabyemera. Ariko noneho wa wundi wenda wageragezaga ikintu kikagenda nabi, ubucuruzi bugenze nabi, mu kazi wenda baramuhagaritse, hanyuma aho kugira ngo akomeze agerageze akavuga ati ngewe Imana yampamagariye mu rusengero gukoramo iki, kwicara ngakurikira ibyo abandi barimo cyangwa bakoze evaluation agasanga ibyo biyemeje ntabwo yabigezeho, bagiye mu mihigo, Imana yavuze ngo bagiye mu mihigo, abonye amanota make, abaye mediocre, akavuga ati njye buri Imana ntabwo nshaka hariya. Wakwiye kwemera ko ari umunebwe. Bibiliya iratubwira ngo ubuze ubwenge busaba Imana irabutanga, akanatera intambwe akagira icyo akora cyo kugira ngo abwongere, ariko agashaka ikintu akora kibereye abandi umugisha. So kuri ibyo rero byo guhuza gusenga no kwiteza imbere, nibaza ko bikwiye kuba ubuzima bwa buri munsi. Ntabwo umuntu akwiye kuba muri kimwe ngo yibagirwe ikindi, no kubaba mu bikorwa byo kwiteza imbere gusa ntibibuke Imana. Ijambo ry'Imana riravuga ngo ujye wibuka Uwiteka ko ari we uguha umugisha ukuronkesha ubutunzi. Icyo ukoze ukagira byo wibuka ko atari imbaraga zawe, atari amaboko yawe, ahubwo ari Imana iguha imbaraga zikuronkesha ubutunzi. Nkumva rero nawe ukora gusa yirengagiza Imana, namugira inama yo kwibuka ko hari Imana imushoboza bya bindi, ihira ibyo yerekejeho amaboko, akagira umwanya wo kuyishaka no kuyisenga no kuyiragiza ibiri imbere no kwishimira ibyatambutse. Hanyuma noneho wa wundi nanone uyijya imbere amenye ko afite responsibility nanone ye kuhirirwa gusa, ahubwo asenga Imana, ariko arimo no kugira icyo akora. Kubera ko hari ababitekereza akavuga ati n'Abisiraheli Imana yabatungishije manu, ariko yabatungishije manu bari mu nzira, bari mu rugendo, bageze iyo bajyaga irabareka. Bageze i Kanani manu yarahagaze, Imana ibereka imirima, irababwira ngo mu minsi ya mbere muzarya ibyimejeje, muzarya ibyo mwasanzemo, bari ku mwaka ukurikiyeho muzabiba musarure, ni ukuvana amaboko mu mufuka bagakora. Rero abantu bakwiye kubimenya, ntibabyitiranye, ntibatekereze ko buri gihe manu izageza ahantu hose, ahubwo hari na responsibility nini yo kubiba tugasarura. Mu gihe hariho insengero zemerewe gukora cyane, COVID-19 itaraza, hariho icyavuzwe cyane cy'uko mu nsengero hagaragaraga abantu bahoramo baje gusengera ibisubizo, barashaka wenda ko abana babo biga, barashaka bari gusengera ko babona ibyo kurya n'urugero, bari gusengera uwo muntu uhora muri ayo masengesho, wamufasha uti uzi yuko kandi koko
wigishijwe ko mu rusengero ariho azabonera imigisha yose Imana yamubwiye. Bakunda no gukoresha ijambo yewe rivuga ngo aho mwasezeranye n'Imana nihakubura niza kugusubiza ikakubura ntuzayirengane. sinzi uwaba bitekereza gutyo aho bivana, kubera ko uwo mugisha w'ibifatika abantu batekereza ku Mana, Imana irawutanga, ariko inshuro nyinshi ihira ibyo werekejeho amaboko. Uzasome mu byanditswe byera, inshuro nyinshi Imana yabazaga umuntu ngo ufite iki, ikaba ari cyo, ukaba wenda wari ufite ikintu usuzugura kidafatika utatekereza ko hari byinshi cyakugezaho, ariko Imana ikakibyaza, ikagitubura mu bumana bwayo, ikakibyaza ibintu bikomeye. Nibibaje Mose ati uretse inkoni nta kindi mfite, Imana iti iyo ngira irahagije. Niba ibajije Yesu arimo yigisha akabazo ati ariko batangiye kwibaza kuri ranshi no gusezera no gusubika amateraniro vuba vuba ngo abantu batahe babone uko bati hari udufi tubiri n'utugati tungahe, ati mubizana ibyo ngibyo. Icyo nshaka kuvuga ni uko Imana ihera ku byo umuntu arimo, ku byo umuntu afite, ku byo umuntu arimo kugerageza, kandi n'isezerano ryayo ko izahira imirimo y'amaboko yacu. Ibyo twerekejeho amaboko Imana yishyizeho umugisha wayo bigenda neza. Kuri wa wundi rero utekereza gusa kuba mu rusengero, ati Imana yambwiye ko ariho izansanga, wari ubivuze neza ko ari imbere y'ibi bihe turimo, ubwo nta nubwo bikemewe ko umuntu bava ku wa mbere ngo ageze. N'urusengero rufunguye rufite iminsi ntarengwa, iyo minsi yindi abantu bakwiye kuba bari mu byo kwiteza imbere, byo kwibuka inshingano bafite, uyu munsi mu kigo cyanyu mpinjira nyine aho mukorana, nasanze hari ijambo rivuga ngo irinde imyenda y'umurengera. Tanumva nkwiye kubabaza iki kibazo, ese no mu bakristo bivugwamo amadeni akabarenga, ugasanga abantu babaye kwa bwa buzima bwo kuba mu rusengero kenshi n'iki, ugasanga babaho mu buzima bwo kuguzaguza bw'imyenda. Nifuje rero kukubaza ni gute aba bakristo babagira inama imeze ite kugira ngo bagumane wa muco wabo kwizerwa, kuko umukristo akwiye kuba ari umuntu wizerwa, niko bire nabivuga, ariko ntiwakwizerwa urusaba amadeni, kuko no kwishyura bigero bikakugora. Ni gute natsinda amadeni, ubuzima bwo nasaba amadeni? Iki cy'amadeni cyo ni ikintu numva nasobanura aho birambuye. Icya mbere, iki kigo musanzemo ni ikigo gihagarariye, gihuza ibigo by'imari byungukira mu gutanga inguzanyo. Buriya hari ibintu abantu batamenya, abantu bajya bagira ngo ibigo by'imari byungurwa no kubibitsamo amafaranga. Buriya kubitsamo amafaranga ntabwo byungura ikigo cy'imari, ahubwo inguzanyo niyo yungura ikigo cy'imari. Kubitsa biba bishyizeho ni umuzigo uba uhaye cya kigo, ariko icyo ikibazana inyungu ni ukuguza, ni ukuguriza abantu bakishyura bashyizeho n'inyungu. Kubera rero ari wo murimo wungura ibigo by'imari, ni umurimo dushyiramo imbaraga kubwira abantu, gushishikariza abantu kuguza kugira ngo biteze imbere. Ariko buriya biramutse bigarukiye aho ngaho, ntabwo baba bahawe amakuru yuzuye. Muri ibi ngibi bya finance, mu bumenyi bwa finance tugiramo icyo twita inguzanyo nziza n'inguzanyo mbi. Yego, ntabwo inguzanyo yose ari nziza. Inguzanyo nziza ni inguzanyo ufashe uyishora mu kintu kibyara inyungu, ikaba ishobora kuba yakwishyura. Uramutse ufashe inguzanyo ukagura kamera yo gukoresha akazi, ukayishakira akazi ikinjiza amafaranga, ukishyura ya nguzanyo ukoresha amafaranga, iyo ni inguzanyo nziza. Inguzanyo uguze ikintu kidatakaza agaciro, iyo nayo ni nziza. Hari ibintu muri kontabilite, ibintu bigira ibyo bita ubwisazure. Hari ibintu rero byisazura vuba vuba, bitakaza agaciro vuba vuba. Ufashe nk'urugero, niba nguze computer, nk'iyi computer ntago isabwa kurenza imyaka 3 iramutse ikabije.
itakaza agaciro vuba vuba, imodoka itakaza agaciro vuba vuba, ariko niba uguze nk'ubutaka, ubutaka ntabwo butakaza agaciro, ahubwo gashobora kwiyongera. So inguzanyo uguze ikintu kidatakaza agaciro vuba nayo ni inguzanyo nziza. Harimo iya production niyo y'ikintu kidatakaza agaciro, iyo ni inguzanyo nziza. Izindi nguzanyo inguzanyo ufasha ukayishora mu bintu bya consumption, ibintu uri bukonsome, ibintu uri bukoreshe bigahita birangira, cyangwa bya waziri ibya waziri, iyo ngiyo ni inguzanyo mbi. Abantu benshi rero iyo tuvuze ngo bitabire gufata inguzanyo biteza imbere, hari n'abavuga bati reka njye gusaba inguzanyo, niba ari umusore afata inguzanyo yagiye gukwa, afata inguzanyo, hari n'abo twumva bazifashe ngo bakoreshe ubukwe, afata inguzanyo akora ibirori by'agatangaza, abantu barye banywe, izo ngizo ni inguzanyo mbi. Kuri iki rero wavugaga n'ijambo ry'Imana ribivugaho, ijambo ry'Imana wenda ntirikarasamo inguzanyo nziza n'inguzanyo mbi, ariko uzasangamo amakuru menshi muri Bibiliya ajyanye n'iby'inguzanyo. Uzasangamo nk'urugero, Bibiliya hari henshi ibwira abantu ngo ntukishingire undi muntu kugira ngo bitazagira gute. Iyo usomye nko mu gitabo cy'imigani ibice 22 ku murongo wa 7 handitseho ijambo rivuga ngo umukire ategeka umukene, ngo kandi uguza aba ari nk'umugaragu w'umugurije. Mu yandi magambo inguzanyo izana ububata, iyo ukiyirimo uba uri imbata y'uwakugurije. Ngira ngo no mu buzima busanzwe ujya ubibona, hari umuntu utambuka yabona agiye guhura n'umuntu afite ideni agahita ahindura inzira, cyangwa muri iyi minsi ubwo biroroshye hita azamura agapfukamunwa, yabashyizeho n'ingofero, ngo bikaba biregeze. Hari abandi usanga afite aho akebereza kugira ngo atazaca imbere ya butike afitemo agakayi kenda kuzura. Hari undi uzagira gutya mwicaranye ubone telefone irahamagaye, nawe usanga ari umuntu ayishyire hasi. Inguzanyo izana ububata, ibuza umuntu umudendezo, ibuza umuntu kugira. Iyo usomye muri Bibiliya rero usanga ari aho ngaho Bibiliya ifata inguzanyo nk'ikintu kizana ububata. Ahandi nanone ugasanga muri Bibiliya inguzanyo igaragara nk'ikimenyetso cy'ahantu hatari umugisha, ikimenyetso cy'umuvumo, mbivuge gutyo. Nusoma ni mu gitabo cyo guteka kwa kabiri mu bice byaho 28. Ibice 28 byo guteka kwa kabiri ni igice nkunda cyane, kubera ko gitangira kivuga ngo nugira umwete wo kubaha Imana no gukurikiza amategeko yayo, bagahita bakubwira amasezerano y'ibyiza bizakuzaho. Kuva kuri uwo murongo wa mbere kugeza kwa 14 baba barimo kukubwira amasezerano y'ibyiza bizakuzaho. Bya bindi tumenyereye kuvuga ngo uzaba umutwe ntuzaba umurizo, uzaba uw'imbere ntuzaba uw'inyuma, uzaguriza amahanga ntuzayaguzaho. Ni kuvuga ngo umuntu niyubahiriza iby'Imana isaba, umugisha w'Imana ukamujyaho, azaba ku ruhande rw'abaguriza. Noneho uhereye ku murongo wa 15 w'icyo gice cya 28 cyo mu guteka kwa kabiri, cyangwa isubira amategeko ngera muri Bibiliya ntagatifu, uhereye ku murongo wa 15 usubira inyuma bigera ku murongo wa 69, ngira ngo ho haba havugwa urutonde rw'imivumo izaza ku muntu uzaba atubahirije iby'Imana ivuga, utubaha Imana. Aho ngaho ngira ngo ni nko ku murongo wa 64, ntabwo narebye neza, ho haravuga ngo umunyamahanga uri hagati muri mwe niwe uzajya kuguriza wowe, ahubwo uzajya uhora uguza. Nuba uri kuri side y'abantu batubaha Imana, batubaha iby'ijambo ryayo rivuga, uzasanga uguza gusa, udashobora kuguriza abandi. Ubwo rero icyo kinyereka ko nanone inguzanyo ya yindi mbi ari ikimenyetso cy'umuvumo, yaba ikimenyetso cy'umuvumo kurusha uko yaba ikimenyetso cy'umugisha. Hari ibyo bavuze by'abantu bahora baguzaguza no kwishyura bikabagora, ugasanga umwaraguza Theo kugira ngo yishyure kana mu kanya wabona kana kumaze iminsi ukongera ukaguza kugira ngo uhe uriya. Ibyo nabyo Bibiliya iravuga
ni muri zaburi zaburi ya 37 ku murongo wa 21 haravuga ngo umunyabyaha aragurizwa ntiyishyure. Umuntu ugurizwa ntiyishyure ni umunyabyaha ngo ariko umukiranutsi agira ubuntu bwinshi agatanga, niko uwo murongo uvuga. Inguzanyo rero ni ikintu nubwo uzabona ibigo byinshi bigukangurira kuza kubifata, ariko ku muntu ufite ubumenyi mu bijyanye n'amafaranga, ibyo twita financial education, umuntu uri wigishijwe neza iby'amafaranga azamenya, abazi ko inguzanyo ari iyo gufatwa wayitondeye. Ibigo by'imari bigira uburyo bibanza kwiga ku muntu, bigakurikirana bikareba risike iri mu Kinyarwanda sinzi ko risike turi ibyago byo kuba uwo muntu yananirwa kwishyura. Ese nananirwa kwishyura bizagenda bite? Bo barabyiga neza, bakaba bafite n'uburyo biproteje, bagafata ingwate, bagafata ubwishingizi, bakasinyisha uwo babana, bafite ibintu bitandukanye, bafata mesures zitandukanye bafata kugira ngo bakurikirane ko aya mafaranga atazabura. Ariko ugasanga noneho umuntu ugiye kuyafata nta mwanya yafashe wo kubitekerezaho ngo abyanariza, avuga ati aya mafaranga y'abandi nananira bizagenda bite, ko ngiye se ko nari ntunzwe n'umushahara wanjye wenda w'ibihumbi 100 nkaba ngiye kuwugwatiriza kugira ngo bajye bawukataho yo kwishyura muri iki gihe bazaba barimo kunkata nzaba mbayeho ko ibihumbi 100 nabyo byari bintunze, nibatangira kujya bakataho 30 cyangwa 40, aho 60 asigaye azabasha kuntunga. Ugasanga umuntu ntiyakoze iyo mibare akavuga ati sakindi zawe byari ikindi, niko abantu bakunze kuvuga. Ariko umukristo usobanukiwe, umukunzi wa Nkunda Gospel, numva namugira inama yo kubanza kwitondera iyi nguzanyo, agatekereza niba iyo nguzanyo agiye gufata ari nziza cyangwa ari mbi bikurikije kwa kundi twabisobanuye. Yego. Agatekereza niba umunsi bitagenze uko yabishakaga afite uburyo azabasha kuyishyura n'ubuzima bugakomeza. Noneho akabona gufata icyemezo cyo kuyifata. Usanga hari n'abantu bajya bakora nk'amakosa yo kuvuga ngo agiye kugerageza ubucuruzi, agiye kugerageza umushinga runaka, ariko igishoro azakivana mu nguzanyo. Iryo ni ikosa rikomeye. Iryo ni ikosa rikomeye. Ubundi urabanza ukazigama, ukabanza ukagerageza umushinga wawe ukoresheje amafaranga wazigamye, noneho wamara, birumvikana wenda niba warazigamye make uzabanza ugerageza ibintu biri ku rwego rutoya rutari runini. Numara kubimenyereza, isoko warisobanukiwe, aho uvana ibintu wahasobanukiwe, abakiriya wababonye, wamenye uburyo byunguka, wabonye risike zirimo, aho ngaho ushobora noneho kuba wafata inguzanyo kugira ngo wagure bya bintu byawe. Ariko wa muntu ugiye guhera kuri zero, isoko atarisobanukiwe, risike zirimo atazisobanukiwe, atazi ngo azagurirwa nande, atazi abakiriya be aho bari n'icyo bakunda, akavuga ati ngiye guhera ku mafaranga y'abandi, ashobora kuyazana akayatwika, agashya, agahira muri cya gitekerezo atarabasha kunoza, hanyuma akazasigara yishyuzwa ibyo adafite. Ni ibintu rero byo kwitonderwa. Inguzanyo ni ikintu cyo kwitonderwa, ariko wamaze gufatwa mu isayo y'imyenda y'umurengera, wowe hari inama ashobora guhabwa z'uburyo yayisohokamo. Ni ibintu bisanzwe, ni ibintu bibaho. Ukurikije inama ukemera guhindura imibereho yatumye winjira muri icyo kibazo, gusohoka muri icyo kibazo birashoboka. Uwaza bagana nk'ubu ahuye na pasiteri akabwira icyo cyifuzo, tuzansengere. Hari n'abajya babitanga mu byumba by'amasengesho kera bikibaho. Uyu munsi ibyumba twavuze ko nyine kubera ibihe twinjiyemo bigoranye, ariko abajyaga babitanga ati kumva n'umuhanuzi aranura ati mbonye Imana igukuriraho cyamunara, igukuriraho amadeni, akagira ngo wenda n'umuntu uzaboneka akishyura. Usibye ko ari nabo byabayeho, ariko uburyo Imana ikoreramo umwe si ko izakorera abandi. Ariko waza kugana ashaka kumuteza iyo ntambwe y'urwo rugendo, akavuga ati pasiteri rero mfite ikibazo cy'amadeni, ngira inama y'uburyo nabisohokamo. Mpere kuri icyo wari uvuze, ukuba byahanurwa ntabwo ari igitangaza.
kuba umuhanuzi yahanura ko Imana yishyuriye umuntu ntabwo ari igitangaza. No muri Bibiliya turabibona ko hari abo Imana yishyuriye mu buryo bw'igitangaza. Wa mupfakazi bari bagiye gutwarira abana, ku buryo umuhanuzi yamugira inama ngo atire ibibindi, utuvuta duke, Imana ikadutubura. Buriya buryo bwari bw'igitangaza, ntabwo byari bijyanye n'uko yakoze cyane. Yesu n'intumwa ze basabwa umusoro, Yesu agatuma umwe muri bo ku nyanja akaroba ifi akavanamo amafaranga akishyura umusoro asabwe. Biriya byari igitangaza. Uburyo bw'igitangaza bubaho, ariko gutegereza uburyo bw'igitangaza umuntu ntakore ibyo asabwa gukora, nabwo ni ubuyobe. Kereka uramutse ufite impamvu ifatika, ushobora tuvuge uramutse warakoze impanuka ugacika amaguru, ukaba udashobora kugira ikindi wikorera, uri ahantu urwaye umaze igihe, ukaba ufite n'umuntu ukwishyuza. Icyo gihe uramutse usabye Imana uvuga uti Imana nyishyura mu buryo bw'igitangaza, nanjye nagufasha gusenga. Ariko uramutse uri umuntu muzima ukora udafite icyo ubuze, ukaba uri mu kibazo cy'amadeni, nakugira inama z'abantu bazima. Inama z'abantu bazima ziganishe ku gusohoka ku madeni. Intambwe ya mbere ngira umuntu umeze nka gutyo ni uguhagarika kuguza. Ufata icyemezo cyo guhagarika kuguza, kuko hari uwo ari muri kibazo nk'icyo ngicyo akagikemuza ikindi. Yabona afitiye amafaranga nkuranga akaguza Theo kugira ngo yishyure nkuranga. Hazashira iminsi akaguza Cyprien kugira ngo yishyure Theo. Hazashira iminsi agakomeza muri ako gateranzamba. Bene uwo ngo nta n'ikibazo abarimo gukemura, abarimo yongera amadeni gusa. Icya mbere rero uhagarika kuguza, ukabanza kwanza ukevariwa ntuza zawe, ukevariwa source amafaranga yawe aturuka hehe. Ese hashobora kwiyongera? Hari ikindi wakora hakiyongera? Hari icyo wagabanya se cyajya kigutwara amafaranga? Ugahagarika ibintu, ugasigara ugura gusa ibintu by'ingenzi, ibitari ingenzi ukabyihorera. Hanyuma uvuye kuri icyo, hari icyo tubwira abantu tukita konti y'ingoboka, mu Cyongereza bakita emergency fund. Emergency fund ni nk'akagega k'ingoboka umuntu yikorera, kubera ko n'ubundi umuntu akenshi abantu bazima atari wa wundi wabigize umwuga. Hari umuntu uba atagira rutangira, aguza umuhisi n'umugenzi, ashaka guhora mu iraha. Uwo nguwo we aba akeneye ikindi kibazo aba akeneye ubundi bufasha buri psychologique kurusha inama zisanzwe za finance. Ariko niba ari umuntu uri raisonnable, akenshi aba yaragiye mu myenda bitewe n'ibintu bitunguranye. Ugize gutya ugahura n'ikintu kigutunguye kigusaba amafaranga, ugasanga nta kundi uri bugenze, ukiyambaza ideni. Ibyo bintu ntabwo biba bizashiraho. Buri gihe bibaho ko ushobora guhura n'ikintu kidasanzwe kiri bugusaba amafaranga arenza ayo usanzwe ukoresha buri munsi, buri kwezi. Niba ugize utya ukagira impanuka, niba ugize utya ukibwa, niba ugize utya, hari utuntu tubaho mu buzima tugakenera ko ugira ubundi bushobozi burenzeho butuma wisuganya. Aho rero umuntu uzi guteganya akora ka kantu avugaga ako kagega k'ingoboka, yo konti n'ingoboka. Ko n'ingoboka ku muntu wiyubatse neza, ibirimo byibura nk'inshuro 3 zayo ukoresha mu kwezi, hagati y'inshuro 3 n'inshuro 6. Uragakora. Abenshi abo tubiganira ahita mbaza ngo ati ndi mu bibazo by'amadeni abuze nayo nishyura, ndagakora gute? Ariko iyo tuganiriye ari nk'umuntu umwe ku wundi, tukevariwa option zitandukanye, usanga bishoboka. Usanga hari umuntu ufite nk'igikoresho mu rugo atajya akoresha cyane, ashobora kugurisha kikagira ikintu kivamo. Ugasanga iyo mugize, ugasanga hari ibiraka yajya agakora ariko ataragikora kubera ko bimuvuna. Ukaba uramutse wihaye ukwezi ushobora kubona
ahantu utera ibiraka ati cyane, agahita yibuka abantu yajyaga bikorera bene nk'ibyo. Iyo ufite iyo ntego yo kugira ngo ukore nk'iyo konti y'ingoboka, ushobora gukora ibyo byose, ushobora kureba ikintu ugurisha mu byo wari utunze, ushobora kureba ikiraka ukora ku ruhande, ariko ukavuga uti aya mafaranga niba najya nkoresha 100 ku kwezi, byibura mfite konti iriho 300 itagamije ikindi, igamije kuzangoboka umunsi nahuye n'akantu kantunguye. Noneho iyo ngiyo ikaba ni intambwe yindi yo ku ruhande. Intambwe ya gatatu ni ukureba ya madeni noneho urimo, ukayakorera urutonde, gukora urutonde rw'ayo madeni. Hari igihe usanga harimo ay'abantu ku giti cyabo, hari igihe haba harimo ay'ibigo by'imari, hari igihe usanga harimo aya butike n'ahandi, ugakora urutonde. Noneho iyo umaze gukora urwo rutonde, hari abo ubibwira bakavuga bati ibyo ndayazi mu mutwe, nta mpamvu yo kujya kuyashyira ku rupapuro. Ibibazo by'amafaranga hari ukuntu bigiramo aspect iri psychologique, hari ukuntu bijyana n'imitekerereze umuntu afite. Iyo urimo ukora rwa rutonde ubwabyo nabyo ni intambwe ikomeye. Noneho iyo umaze gukora urwo rutonde, inama nk'umuntu umeze gutyo no gufata, no guhera kuri rwa rutonde agahamagara abantu. Nubwo byaba n'ibigo by'imari, ukajya kuri cya kigo cy'imari ukavuga amafaranga sinyafite, business zagenze nabi, akazi karahagaze, ariko ntimumbare nka bihemu, ndahari, ahubwo mufashe turebe ubundi buryo twabigenza. Ibigo by'imari bijya bisubiramo amasezerano y'inguzanyo. N'ubu muri ibi bihe bya covid, amasezerano menshi y'inguzanyo yaravuguruwe kubera ko abantu bahuye n'ikibazo cyumvikana kigize. Ntago bayavugurura muri rusange ngo bavuge ngo yose turayavugurura, ahubwo bagenda bakira buri muntu kwaje n'icyo abasobanuriye, n'icyo ababwiye arimo kugerageza. Iyo uhamagaye buri bantu, ibigo by'imari ugahamagarana n'umuntu ufite inguzanyo utagiye kumwishyura, bikemura ikibazo kinini. Ukabwira wa muntu utiye amafaranga, narakubwiye ko nzayaguha mu kwa kabiri, none tugeze mu kwa gatatu, rwose ntutekereze ko nshaka kukwambura, ntutekereze ko nabyibagiwe, ahubwo ni ibibazo nahuye nabyo bimeze gutya na gutya, ndimo ndatekereza uburyo nzayishyura vuba aha nzakubwira. Umuntu iyo ari wowe wateye intambwe ukajya kumushaka atari wowe wagushatse, ahita avuga ati uzi ko wa muntu ari seriye, burya ntabwo arimo gushaka kunkwepa, burya afite gahunda. Icyo gihe na kwa kundi wajya gukwepa, kwa kundi wajya ngo kwitaba telefone, ndibuka hari uwo twabiganiriye ahita bishyira mu bikorwa. Nyuma arambwira ati, hashize nk'icyumweru arampamagara ati, umwe muri ba bantu nari mfitiye imyenda turahuye, twajyaga duhura umutima ugahita ujya mu mutwe nkabicyo nkashaka umukwepera, ariko turahuye turasuhuzanya, kubera ko naramuhamagaye ndamuganiza kandi nabonye bigenze neza. Ni ibintu bikora. Noneho urangije icyo ngicyo icyo kiguha ni ukugumana icyizere nk'umuntu w'inyangamugayo. Twavuze amadeni, twavuga ntuza, ubundi iyo wiga iby'amadeni bakubwira uburyo bituruka ku kugirirwa icyizere. Ijambo ubwaryo credit ni icyizere, ni icyizere. Niyo bavuze ngo iki kintu kiriza bavuga ngo kiri credible, ubwabyo ni icyizere. Kubungabunga icyo cyizere rero ni ibintu byangombwa. Iyo umaze noneho kuvugana na buri muntu, biba bikugaruye cya cyizere, bikaba biguhaye stabilité, utakiri kuri pressure no gushaka gukwepa. Iki noneho uhita ushyira imbaraga mu gushaka amafaranga no gushaka uko wishyura. Aho ngaho abantu batanga strategies zitandukanye z'uburyo ubikora. Hari abakubwira batuhera ku ideni rinini rifite inyungu nyinshi, ariko muri strategies zitandukanye abantu batanga, abantu bo muri bajya babikoramo ubushakashatsi muri financial education, nge nabonye ibikora neza ari uguhera ku ideni ritoya riri kuri rwa rutonde wikoreye. Niba ufitemo banki ubereyemo miliyoni 10 na zingahe, ukageramo umuntu urimo 100,000 ngaho, ukajyamo n'uwa 5, nakugira inama yo guhera ku wa 5, kubera ko nahoze mvuga ngo ibi bintu bya financial education bifite aho bihurira n'imitekerereze na psychology. Iyo wishyuye uwa 5 ukajya kuri rwa rutonde ukamunyuzamo umurongo, baragabanutse.
ubwonko bwawe bugira kuraje. Ariko iyo niba ufashe ubonye nk'ibihumbi 50 nabyo byakuvunnye, birumvikana umuntu uri muri ibyo bibazo aba afite bajya kubyishyira umuntu umeremo 500 ibihumbi 50 byakuvunnye, ukagenda ukabishyira ku kideni cya miliyoni 10 na zingahe, bakakubwira ngo birangiriye mu nyungu, nta n'igiceri na kimwe kigabanutse kuri rya deni, uvayo noneho ushobora no kwiyahura. Uhera rero kuri toya bikaguha kuraje, ugakurikiza iri toya kurushaho bikaguha kuraje, noneho ukazagera kuri yandi manini umaze kwiyubakamo icyizere. Icyo bintu cya mbere bari kugira ngo wiyubakemo icyizere wowe ubwawe, ukazajya kuri rya ndiri umaze kugira imbaraga za gushoboza kurisohokamo. Ni izo nama muri rusange. Yego Pastor, uyu munsi turi kuganira nyine tuvuga ku umukristo n'ubukungu n'iterambere. Mbibutse ko Pastor agira YouTube channel, ibyo biganiro bye ajya binyuzaho, harya yitwa Ubukire Nyabwo TV. Yego, Ubukire Nyabwo TV ni channel ica ibiganiro byiza. Niba ushaka inama za kungura ubwo buryo bwo gutsinda amadeni n'iki byose birahari. Iyo bavuze Bankirambere, urabyumva muri iki gihugu cyacu biravugwa cyane. Nubise Beneri imeze nk'itabyemera, na kwanza ntibyemera, yagaragaje ko biri contre na finance. Ariko noneho nka Pasteur, Bankirambere uyifata ute? Noneho nk'umwe economist uyifata ute mu buryo bubiri? Bankirambere nibwira ko mu bantu bakurikira Nkunda Gospel TV ntabwo bose ari ab'i Kigali ngo niba tuvuga Bankirambere bahite bumva no mu cyaro barazivuga. Iki ari cyo ushobora gusanga nabo mu cyaro bazi iryo jambo. Musanze nasanze babyita ngo ni urunguze. Urunguze niko babyita. Ariko navugaga hari n'abari i Burundi, hari n'abari mu mahanga hirya kure bashobora kuba bagize Bankirambere. Turavuga abantu baguriza amafaranga batabyemerewe, ukajya umwungukira, money lenders, cyangwa hari naho babita money sharks. Sharks hari ibifi kinini cy'amenyo gifata umuntu kikamucamo kabiri. Muri Bankirambere bakunze kubita ngo ni money sharks. Ni ibyo bifi bifatira umuntu mu bibazo kikaba cyaguca akaguru. Bankirambere rero ni mu Rwanda ntabwo yemewe. Ubwo bucuruzi bw'amafaranga ni ubucuruzi butemewe mu Rwanda. Mu bindi bihugu byo muri aka karere hari aho nzi batangiye kubishyira mu mategeko, nko mu gihugu cy'u Bugande. Money lenders ubu nabo bari mu bantu bemerewe gukora, bahabwa ibyemezo byo kugira ngo batange ayo mafaranga. Ariko ni abantu muri rusange, ngira ngo n'impamvu hano bitaremerwa, ni abantu bafite imikorere idafasha abantu, ahubwo ibahuhura. Ni abantu bagufatira mu kibazo cyihutirwa, bakaguha amafaranga mu buryo bwihuse. Bamara kuguha amafaranga muri ubwo buryo bwihuse, ugatanga ingwate. Kubera ko batemere kuguriza amafaranga, ntibemere kuyandika nk'ingwate, ahubwo bakagukoresha amasezerano y'uburiganya. Amasezerano avuga ko ugurishije cya kintu. Ushobora kuba ushaka inzu, umuntu washakaga 600,000, bafata inzu nk'iya miliyoni ziri hafi 40, kandi bandika ko bayiguze, ntibandika ko bamugurisha, ntibandika ko ari ingwate. Hanyuma usanga inyungu zabo ziba ziri hejuru. Abenshi ni 20% ku kwezi na 30% ku kwezi. Mu gihe mu bigo by'imari ikigo cy'imari gihenze cyane ubusanga ari nka 3% ku kwezi. Hari aho bibagera kuri 3% ku kwezi. Icyo kiba gihenze cyane. Ahandi ni 1.5, kuko biragenda bikaba 18% ku mwaka. Abo muri ba Bankirambere ni 30% ku kwezi, 20% ku kwezi. Ni inyungu z'umurengera, n'amafaranga menshi cyane. Ariko umuntu uri mu kibazo, icyo abashaka no kubona ikibazo gikemutse, ibyo bindi abazabigarukamo nyuma. Yazabigarukamo nyuma agasanga ntibibaho, agasanga bamwubitseho urusyo, akabura uko abigenza. Kenshi kujya kurega, ubusanga babandi bayatanga bo barashyizeho, bari protege, baba baragize amasezerano mu buryo
bubaproteje udashobora kubona uko umurega kuko baba bagufatiranye mu kibazo. Waravuze rero ngo mbibona nte nk'ibintu bitemewe n'amategeko mu Rwanda, nanjye mbona ari ibintu bidakwiriye, abantu badakwiriye kujyamo ibitemewe n'amategeko. Burya nk'abakristo abantu bakwiye kubyirinda. Hanyuma ku rundi ruhande nkabona ko ari opportunity ku bigo by'imari, n'amahirwe ku bigo by'imari byemerewe umwuga wo kuguriza, kubera ko kuba hakiri abantu basaba amafaranga muri buriya buryo ni ukuvuga ko ibigo by'imari bitarahaza isoko, bitarahaza demand ihari y'amafaranga. Bishobora kuba ikibazo kiba gihari ari procedure zigoranye, aho umuntu asabwa ibintu byinshi bikagorana. Ariko niba banki Lambert ziguriza abantu kandi bakanazishyura, nibaza ko n'ibigo by'imari byemerewe kuguriza biramutse bikoze produit yenda kuba nka banki Lambert, birumvikana ntabwo baca inyungu z'umurengera nka ziriya. Ariko baramutse bagize produit yihuta bagashyiraho uburyo biproteja kuri risque yo kwamburwa, nka kuriya ba banki Lambert biproteja. Umuntu niba yemera gutanga imodoka ye ya miliyoni 40 kugira ngo bamuhe miliyoni 2 akemura akabazo, cyangwa bamuhe 500 akemura akabazo, nibaza ko n'ikigo cy'imari kibikoze ntacyo byagitwara. Iyo urebye mu bihugu byateye imbere usanga abantu ahubwo bingingirwa gufata inguzanyo, bafata credit card bagashyira muri envelope bakayikohereza mu iposta utanagiyeyo, bakavuga bati umunsi gusa uzatangira kuyikoresha ubwo uzaba winjiye mu masezerano natwe, ubwo tuzatangira kukwishyuza. Ariko twebwe hano biracyari ku rwego umuntu ashobora gutanga ruswa kugira ngo ahabwe inguzanyo. Kuba bari abacuti b'iyicano bakora mu bigo by'imari, ndabacalenjinga kuri icyo kintu. Kuba banki Lambert zihari ni failure, ni ugutsindwa kw'ibigo by'imari byemerewe umwuga wo kuguriza, kubera ko demand irahari ariko nta product ifasha abantu muri ubwo buryo. Wari muvuga rero nk'abakristo bo nibaza ko nta mukristo ukwiye kuba mu bintu bitemewe n'amategeko. Nta mukristo ukwiye kuba mu bintu bitemewe n'amategeko, kereka simbizi hariho ibihugu bigira amategeko wenda abangamira ukwemera kw'abantu ku bukristo. Ayo ngayo nta kundi wabigenza aho kugira ngo ureke ukwemera, washaka uko ukwepana n'ayo mategeko. Ariko noneho mu bintu bisanzwe nta mukristo ukwiye kuba ku ruhande rutubahiriza amategeko. Ubwo nta n'umukristo yemerewe kuba yayifata kubw'impamvu ebyiri: kubw'ibibi byayo, kubw'ibibi bya banki Lambert nta mukristo ngira inama yo kuyifata. Ku mpamvu ya kabiri yuko bitandukanye n'amategeko, kubera ko hariho n'ibintu Imana itubuza atari ibindi, ari kugira ngo iturengere twebwe ubwacu. Uwo muntu navugaga 600,000 waje gutanga inzu byamugejeje kure. Inzego zose zo muri iki gihugu yazinyuzemo, aburanatsindwa, ngira ngo yaje kuyihabwa nyuma bivuye mu nzego nkuru cyane, iby'inkiko n'umuvunyi byose byararangiye. 600,000 ukatakaza umutungo wa miliyoni nka 40. Depense yakoresheje muri urwo rugendo ntabwo nibaza ko ziri hasi ya miliyoni nk'eshanu. Ajya mu manza yishyura avoka, ajya ibintu byose, depense zose zijyana n'iyo process. Turimo turegereza ku musozo. Ubona gute umuco wo kwitanga uvugwa mu nsengero nk'umwekonomiste? Kuko harimo avuga ati babanza kuturyoshya bakaturirimbira, abandi imiziki ikavuga myiza, hanyuma nyuma yaho hakaba nubwo hari n'abantu baba bazwi uko bitangisha. Aturiya muvuga butumwa n'ubizi kwitangisha, abandi bakavuga ngo nuko yadukura. Harimo abekonomiste n'imisavuga ati bayakura abantu mu mufuka kuko si baba babyishakira, ahubwo babanza bakabaryoshya bagakropa amarangamutima yabo. Ndagira ngo uvuge kuri iki kintu bibona gute nk'umwekonomiste, noneho iki kintu cyo kwitanga mu rusengero? Ikintu cyo kwitanga mu rusengero nk'umwekonomiste nk'uko wari ubivuze,
urebye ntabwo ngifiteho ikibazo kinini, baramutse bitangisha abana bari munsi y'imyaka 18 abo ngabo bo nta nubwo bemerewe gukora amasezerano ayo ari yo yose. Amategeko abafata nk'aho icyo wakoranye nabo cyose uba wabashutse. Ariko hari aho bavuga yuko nabo batanze, ariko niba ari ugukorana n'abantu bakuze batekereza, ntekereza ko umuntu aba akwiye gutanga yabitekerejeho, kwitanga kugira ngo hakorwe igikorwa runaka. Ntabwo ari ibintu bibi. Ku muntu wese wemera Imana azi ko ijambo ry'Imana rivuga ngo gutanga bihesha umugisha kurusha guhabwa. Gutanga, byaba ari ugutanga ku murimo w'Imana, byaba ari ugutanga ku batishoboye batifashije, bihesha umugisha kurusha guhabwa. Ngira ngo byanditse mu Byakozwe n'Intumwa mu bice nka 20 ku murongo wa 35. Hanyuma ukavuga ngo hari abantu bavuga bati badushutse, bashyizeho, babanje bakumvisha umuziki, ubwonko buragenda. Nibaza ko mu nsengero ntago hari nta buryo buhari bwo gushyira abantu ku mbaraga kugira ngo batange. Babasobanurira ikintu bakababwira, hari abashobozi bazi kubivuga neza kurusha abandi nk'uko wabivuze, ariko umuntu agatanga uko umutima we umutegeka. Aramutse agiye akisubiraho, numva ikiba gishoboka nuko yasubizwa ubwitange bwe, uwaba yagiye akisubiraho. Ubwo ni ukuvuga ngo nta nubwo yarasobanukiwe n'ibi ngibi tuvuga byo kuvuga ngo bihesha umugisha kurusha guhabwa. Ntabwo aba ariko atekereza. Ubwo nguwo utekereza ko bamushutse, nibaza ko kuri urwo rusengero bakabaye bamusubiza ibye igihe abisabye, bikiri muri ako kanya. Amaze igihe ibyo ngibyo biba bikwiye kurebwaho nanone, kuvuga ngo witanze, hanyuma kuko hari igihe hari ushobora kubyumva gutya akavuga ati ibintu nitanze muri 90 na kangahe, cyangwa buriya butaka bubatsemo n'ubwanjye. Hari n'abajya babiburana gutyo, ugasanga icyo gihe yarafashijwe, yumva yakorera Imana, yakwitanga kubw'umurimo w'Imana, agatanga ahantu hazubaka urusengero. Ariko hashira igihe yabona ukuntu amajyambere ahaje, yabona ukuntu kaburimbi hanyuze, yareba ukuntu akavuga ati reka ntago babijyanira ubuntu, agashoza urubanza. Nibaza ko aho naho haba harimo ubundi buriganya. Ariko ku by'ubwitange bisanzwe, niba ari umuntu witanze, wenda yataha agasanga uwo bashakanye ntibabihuje, bakabijyaho impaka, bakumva bakwisubiraho. Nibaza ko inama umuntu yatanga ni ukuvuga ngo niba basubiza ibyabo, nta kundi. Ariko abakirisu bakuze basobanukiwe bazi ko gutanga bihesha umugisha kuruta guhabwa. Ibi wambaje nk'umu-economiste, ndanabihuza n'ibiba muri corporate world, hanze ahangaha, hatari no mu rusengero gusa. Iri jambo ry'uko gutanga bihesha umugisha kuruta guhabwa biri apurika ahantu hose, atari mu Rwanda gusa, no ku isi hose. Ibigo bikomeye, abacuruzi bakomeye bagira ikintu bakita CSR, corporate social responsibility, cyangwa mu cyongereza bakunze no kubyita ngo ni giving back to the community, kuko kongera gusubiza mu ntuza. Ujya ukabona kampani zikomeye zikoze ibikorwa byo kujya gushyigikira abatishoboye, ukumva twarabyumvise ko RDB hari percentage itanga kubegereye ibirunga, ukumva RDB irimo irafasha abantu begereye ibirunga wenda ngo badasubira mu gushimuta. Iyo ni strategy imwe. Kumve MTN yafashije abapfakazi, ukumva Beka hari abantu yagize. Ibyo wenda ni hano mu gihugu, ibigo bimwe na bimwe bicuruza. Bill Gates afite foundation, ukumva nka Bill Gates yashyizeho foundation, cyangwa Jack Ma yashyizeho foundation yo gukora ibikorwa biri philanthropique, ibikorwa by'ubutabazi, by'ubufasha, atagamije kuvanamo inyungu mu by'ukuri. Nicyo ngicyo cya CSR, corporate social responsibility. Ni ukuvuga gutanga, abantu barabizi ko bitanga relevance, hari n'ukuntu bitanga satisfaction mu mutima irusha iyo wungutse cyane.
niyo mpamvu abantu nk'abo nk'aba Bill Gates bavugaga agira gutya akunguka agakora Microsoft akatangira ashaka isoko nk'abandi yagira cyo akabona birenze ibyo yatekerezaga akabona birakubise bifasha isi yashakaga ibihumbi bingahe akabona amamiliyari y'amadolari atangiye kugwa kuri konti akabona afite amafaranga arenze kuraya umutima ushobora kwifuza arenze kuraya ashobora gukoresha yarangiza akavuga ati nta kundi ngomba nanjye kugira icyo nkora kugira ngo hagire undi muntu utera imbere ya success yagize mu bucuruzi hari satisfaction yamuhaye hari ukuntu yumvise imugize ariko noneho ibyo akoze afasha abantu akabona abantu bamushimira agafasha ibihugu bikennye akabona abantu bamushimira bimuhindi satisfaction mu mutima iruta success yo muri business gutanga rero bihesha umugisha kuruta guhabwa kandi Bibiliya iratubwira ngo Imana ikunda umuntu utangana umutima ukunze ifite umuntu utangana nta muntu nari numva urogereta kuba yatanga hariho bamwe agira gutya kubera nawe ibindi nk'ibyo twavugaga umuntu yatanze ubutaka yishimye icyo gihe ari mu mwuka ariko yabona ibikorwa bya mbere bihageze n'icyo akahita asubira akajya mu rubanza abo ngabo barahaba bake ariko nta muntu witanze n'umutima ukunze nabona abirogereta uribuka Yesu ari kumwe n'intumwa ze ari mu rusengero ari hafi y'igiturisho abona ukuntu abantu barimo batura akabona n'umupfakazi ngo utanze utuceri tubiri yari asigaranye agahindukira akaba ari we ashima mu bantu bose batanze ni ukubera ko gutanga bihesha umugisha kuruta guhabwa nibaza ko rero ntabwo mbirwanya ndabishyigikiye kandi gusa nanjye ndabizi ko hajya habamo ibibazo hari ubikora yari mu mwuka yasubira agakonje kaza kumukoraho asohotse muri ibyo bihe agahita yisubiraho akavuga ati kuko impamvu babivuga nuko ubaho bagiye bitanga benshi babitse inyandiko ziriho amadeni menshi ariko atarishyuwe umuntu akitanga kuri mikoro umuntu agashyuha akajya imbere yawe bantu akavuga ati njyewe nzabaha miliyoni ejo yagera hanze agasanga ibibazo bavugaga biracyamutegereje uwo nguwo biroroshye inama umuntu yayiha abayobozi b'urwo rusengero inama yo kumubohora nubwo watwemereye miliyoni ubwo tumaze imyaka 2 turakubohoye nta kibazo ubanza wiyubake Imana niguha umugisha ikagukora aho uzabikora nutanabikora nta rubanza tugufiteho kumubohora nibyo byiza ariko ku muntu waba arimo aseta ibirenge nanone niba akiri umukristo najya mubwire ko gutanga bihesha umugisha kurusha guhabwa murakoze cyane turasoje twavugaga rero ayo mahame y'abascientifique uburyo twayahuza na Bibiliya kandi tugakomeza kuba mu murongo mwiza wa gikristo ariko nanone tudasigaye inyuma kugira ngo bajye bavuga ngo abakristo nibo basigaye inyuma nibo batakara mu bintu byose no ntabwo ari byiza tugiye gusaba pastor asoza dusengera mwabyumvise ko afite YouTube channel yitwa Ubukire Nyabwo TV ngira ngo bwagize nushaka kumugisha inama yanyura aho ngaho niko mbitekereza kandi bagira ikiganiro gitambuka ku wa gatandatu kuri Life Radio buri mugoroba kuva saa 3 kuva saa 3 z'ijoro yego ndabashimiye namwe iyo channel twahise Ubukire Nyabwo kubera ko n'igihe abantu bashaka ubukire mu nzira zitari zo bashaka kwiyereka abantu ko bishoboka ko umuntu yashaka ubukire ariko agendeye ku ndangagaciro z'ijambo ry'Imana nabyo bigakunda ubwo ngubwo nibwo nyabwo nibwo buticuzwa nibwo butuma umuntu aba adafite umutima umucira urubanza iyo agize icyo ageraho yakigezeho mu nzira nzima murasoza mudusengera kugira ngo abantu barusheho kwita kuri ayo mahame twavugaga kandi banahumuke nyine Imana iburusheho kubakangura ikoresheje ibyo twaganiriye wenda inakoresha n'ibindi urakoze Imana yacu nongeye kugushima kubw'uyu mwanya maranye na bene data tuvuze ibintu bitandukanye byinshi ariko ndasabye kugira ngo umwuka wera bikoreshe mu kungura abadukurikiye kandi yicano ukomeze kwikoresha mu kwagura ubwami bwawe urakoze mwami waha umugisha natwe ukomeze kubana natwe mu izina rya Yesu tubisabye twizeye amen.